Vuza we ndivuza we byandi byose byo kwibagirwa birakira bikize kwibagirwa bikize sigani ibibazo bibiri ibibazo bina nifite nagendaga kuzuba umutwe kanyika cyangwa se navuga nkuko cyane ndi kubabwira uko nguko nabwo umutwe tubaye ikaze nitwe gutrogaruza nanone ndi Clement Bagembahe twakiriye umukozi w'Imana n'umuntu Imana yahamagaye asanzwe ari umuhanzi ariko uyu munsi tugiye kumwakira mu ncama cy'ubuhamya afite bw'ibyamubayeho aho Imana yamuvanye umwuga akaba ari muzima byari bikomeye bigoranye ndetse abantu badashobora n'abaganga ubwo bavuga ko bitazashoboka ko yakira ariko ubu ngubu yarakize ari smart yambaye neza ndagusuhuje cyane uraho neza muraho cyane amakuru ni meza mazina ninde nitwa protégène misigaro misigaro protégène protégène urumusore cyangwa urubatsi ndumusore ushimira imana uzo cyane uyu munsi urakwakiriye twishimiye ko turi kumwe nawe ufite ubuhamya bw'uko imana yagukijije ariko usanzwe urukorera imana uri n'umuhanzi nibyo se yego urumuhanzi hanyuma imana yagukoreye iki kugira ngo twumve imbaraga z'imana ku buzima bw'umuntu byibwose ubuhamya bwawe n'ubuhe karibu cyane turakwakira yego ngira ubuhamya burebure ariko ndashaka kubaha incamake yabwo ndashaka kubaha incamake y'ubuhamya kuntu imana ndokoye muri agaside byiri kandi zari zikomeye kambanze mbaha incamake y'ubuhamya ngiye kubaha nge mureba uri imbere za kamera za PC Joy nitwa protégène misigaro ndo muhanzi nifuje kubaha ubuhamya bwo kuntu imana yandinze bwo kuntu imana yabanye nanje imana ikandinda yego nge mureba uri imbere yanyu nakoze impanuka kandi zari zikomeye impanuka ya mbere ni modoka yangonze ingongera hano karuruma kandi byari ibintu bikomeye cyane ndabyibuka ikimara kungonga nahise njya muri koma pe nahise njya muri koma kandi mana yanjye baranterura banjyana kwa muganga kuko impanuka nakoze ntabwo nigeze nkomereka impanuka nakoze kandi kindi impanuka nakoze nayo gutangiranwa mu mavurira akomeye nkatangira nkivuza nakoze impanuka imeze gutyo barangije banjyana muri dispensaire baramira ubuzima bwanjye ndabyuka ko impanuka koma nayo imazemo amasaha abiri ibyo birarangiye ndataha njya mu rugo uko nababwiye ntago nakomeretse rero imana yo kabyara nubwo nagiye mpura n'ibibazo bikomeye muri iyo mpanuka ko ndabyibuka ko uko iminsi yazaga ko impanuka nayo koza ari ku cyumweru ko iminsi yazaga kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu nibwo nagiraga ibibazo by'umutwe ndabyibuka ko nahise nterwa n'indwara yitwa kwibagirwa mu buzima bwanjye ntigeze ntari nanigeze ngira ariko imana igenda ingirira neza ndibagirwa hashira icyumweru kuko iyo mpanuka nakoze hashize icyumweru cyose meze gutyo ndwaye njya nkunda kubwira abantu nkababwira nti ngewe imana yarampishe kuko impanuka nakoze yo ntahita mfa ku kanya nari kuzaba umusazi ariko imana yo kabyara irandengera imana irandengera hashize icyo cyumweru nibwo mu mutima wanjye numvaga ijwi ndagiye ngiye umuganga hari umuganga twasenganaga ndamubwira nti nagize ibibazo nk'ibi ngibi none bimeze gute mwamfasha iki arambwira ati ibyo bibazo ufite ntabwo twebwe aho tuvurira ikabuye twabishobora tahubwo uragenda bakwandikira transferi ujye Kibagabaga rero muri iryo joro kukumva yabimbwa ari mu gitondo avuga nti rero kwa muganga nzajyayo mu gitondo muri iryo joro ndabyibuka saa saba n'igice za ninjoro mukuru yaje kunsura mfatwa n'umutwe umutwe ukomeye cyane umutwe ntari nari ngeze ngira ku buzima bwanjye umutwe uramfata urankubita kunkubita abwira mukuru wanjye byuka tugiye kwa muganga nuko
ubwo agira inama se wagiye mu gitondo bimeze gute nibwo agendaga nibwo abantu babyukaga no mu gipangu agenda abwira marume wanje kwaje duturanya aho nakodeshaga baje baraje kuko ikintu nshaka kubwira abantu ni ukuntu Imana yagiye indengera kandi kantabara Imana ikangirira neza mu bwo burwayi ni ukuvuga ngo ndabyibuka nababwiraga ijambo rivuga ngo nababwiraga ijambo rivuga ngo agaho kari kundi karahandurika ngenda rwaye nagize ibibazo rero ndabyibuka ko muri uwo mwanya nta n'amafaranga 500 nari mfite mu mufuka kuko noneho nicyongeyeho mu gipangu hari moto bari kuntegera moto bakangeza kwa muganga ariko ibyo ntago babikoze muri makemera nk'umuntu bacitse mira nk'umuntu bacitse ndamanuka ngira muri karitsiye hari abantu nabwe unakoza gisida ndabyibuka ko nakomanze ku rugo rw'umugabo n'umugore biryamiye saa 8 z'ijoro ndabwaga ati rero mume ku mafaranga njye kwa muganga kubera cya kibazo cy'uburwayi nagize ubwo basanga senyisa yarayimwe ishakoshi y'umugore babarayampaye bayampaye ngira kwa muganga ngira kubigega kuri kaburimbo magarika motari mukatari ngeza ndamubwira nti ngeza ku bitaro ikabuye kandi icyo gihe cyari igihumbi kugerayo ariko ndamubwira nti nagize ibibazo mfasha umfashe aramfasha ku mafaranga 500 ndavuga nti Imana ishimwe ngera kwa muganga amahoro urumva nari ndwaye cyane ndembye muganga araje si wabaye kindi ndamubwira inyoni cy'itransferi yego transferi aciyandika ndabyibuka ko byayimaze kuba nka saa 9 numva twe uracogoye ampa nahanduhukira nta yampaye nuko mu gitondo byuka njye kibagabaga kwa muganga noneho ikindi kintu nabwira abantu ndabyibuka ko ngiye kuva Nyabugogo ngo mpaguruke naye nicaye mu modoka ngiye guhaguruka Nyabugogo noneho wa mutwe wongera uragaruka wahatari numva wa mutwe urashura kubise ndabyibuka ko imodoka igitangira guhaguruka shoferi yatangiye gushyiramo umuziki kuko numvaga ikintu kijyanye n'urusaku n'umuziki nkumva neza neza umutwe ugiye kumeneka ndapfuye birarangiye ariko nubwo shoferi nsakurije hejuru bwa shoferi niba dushoboye kugabanya umuziki cyangwa ufunge ndasohoka muri tegerende abantu bose barahindukira barandeba ariko shoferi arabyumva ngiye kibagabaga nkigerayo abaganga bose bakubitaga amaso kuri transferi bose bifataga gutya se wabaye iki aga nakoze agisida tugishima imana wa musore barapfuye angate wakoze impano kuvira mu mutwe imbere ntiwabimenya nuko imana rero igiye nifasha muri uko kwivuza ndabyibuka ko nkimara kubonana na dogiteri buriya njya mbwira abantu kwa muganga ko wagezeyo urwaye uko wagezeyo urembye niko bakwakira mu bambere ndabyibuka ko mu minota 30 ninamaze kubonana na dogiteri kandi ntashye rero ubwo dogiteri arambwira ati rero cyo nkundira abadogiteri bavugisha ukuri no mu buvuzi Imana yabahaye no mu bushobozi Imana yabahaye dogiteri arambwira ati rero urihangana wagize ikibazo gikomeye tari kurwaye mutwe utazakira rero icyo nshaka kubwira abantu muri ubu buhamya ni ukuntu Imana igivuguruza inzandiko abadogiteri banditse icyo abadogiteri bateho kashi Imana yo icyo abadogiteri basinye Imana ikigisinyura kubera ko ari Imana haleluya Imana ni Imana rero kandi Imana ishobora byose icyo nshaka kubwira abantu nuko dogiteri anyandikiye umuti njya kugura hanze n'amafaranga yo kugura imiti ntayo nari mfite n'uwayampaye ntangira urugendo rwo kwivuza kibagabaga ndivuza we byandi byose byo kwibagirwa birakira bikize kwibagirwa bikize sigana ibibazo bibiri ibibazo bina nifite nagendaga kuzuba umutwe ukanyika cyangwa se navuga nk'uko cyane ndi kubabwira uko nguko nabwo umutwe ugashyuwa nkumvurandiye ariko Imana yo mwijuru ibyo ndabibana ibyo nabibanye nishamo nabaga n'ubundi se nuko nyi ibintu byawe nibitazakira ariko Imana yo kabyara kuko ndabyibuka namaze iminsi ngibaza mana bizagenda gute igihe kiragenda n'akazi nakoraga nkasubiramo
kuvuga nyine nuko nyine igihe cyonje kigeze nza kongera kurembera mu kazi nza kongera kurembera mu kazi ku icyo gihe nakoraga akazi ka nijoro ndabyuka ko narembye nka saa mbiri za nijoro bahamagara imodoka y'akazi ikiza mva yaje kererewe yaje ngezeho saa yine banjyana mu rugo ntago wese banjyana kwa muganga umva umutwa bangezeho maze koroha banjyana mu rugo nk'umuntu uzajya kwa muganga mu gitondo ngeze mu rugo nka saa sita n'igice ngeze mu rugo saa sita n'igice z'ijoro wa mutwa uburagarutse nta wundi wa mbere numva uraje wa hatari urakubise ndabyibuka ko icyo gihe nari mfite amafaranga 800 mu mufuka ndavuga nti biragenda gute ndavuga nti reka njye reka manuke ndeba nagura umuti wanyorohereza nzajye kwa muganga mu gitondo nuko ibyo birabaye rero ndamanuka ngeze kuri kaburimbo mpagarika motari nkuru mfite amafaranga yo kumwishyura rwose ndavuga nti rero motari ngeze hano kanyonyomba kubazi nabaga hari mu gatsata ngeze hano kanyonyomba ndeko hari farumasi kinguye nigurira umuti nuko rero motari ndamubwira nti kandi motari urangezayo ku buntu mwibaze umumotari waraye ijoro akagutwarira ubuntu angezayo nkigereyo nsanga farumasi zirakinze ati motari rero urangeza Nyabugogo ngeze Nyabugogo ku buntu kandi nsanga naho farumasi zirakinze ngera hari imbere kwa mutangana kuna guteranira abamotari mwamotari mwe mugenda muri uyu mujyi nta hantu waba ari farumasi ikinguye mu ndangira nagura umuti wamfasha umwe atiyemerera hari mana we ndagezweho n'icyo undate ariko hano haruguru kwa kabuga hari muganga uri mu rugo wagufasha uwambwiye uti haruguru kwa kabuga aturangizayo kandi ku buntu nawe ntwarira ubuntu k'Imana ishimwe cyane Imana ni Imana itabara kandi Imana igenda icisha inzira aho zitari antwarira ubuntu abantu bumve iki gitangaza kirimo kuko ni Imana yangiriye ni marayika w'Imana uri mukora agezayo ku buntu umuganga aranyakira amaye tunini tubinda tunywa turoroherwa agiye mu gitondo bukeye rero nsubira hehe kwa muganga kibagabaga nsubiye kibagabaga nabwe bya bibazo nari mfite mbere nari nsigaranye ubwo bangoma ko ama transfer y'indera bamaye transfer y'indera ubwo ngiye indera indera rero reka nzagire mu masaha ni mugoroba bona indera kuntu bimeze gahunda zaho indera abantu bazima bijyanye kwa muganga babavura ku manywa noneho abasazi cyangwa se abandi baje bateruye nabo batwaye mu binyabiziga runaka bakabatwara bakabavura nijoro njye nagiye mu mwanya w'abasazi rero bambwira ati rero ibaze kugera kwa muganga saa 12 n'igice z'umugoroba gahubwo ati subira uzagaruka ejo nta mafaranga ufite ubwo uti ndatega gute noneho biragenda gute muri iri joro nuko mpagara mu kigo cy'indera ndibaza ndatekereza mana biragenda gute bigeje nka saa mbiri n'igice za nijoro nsohoka mu kigo indera ku bahazi ndasohoka aho najyaga ntega n'akamoto ngenda n'amaguru ngera kuri kaburimbo hakurya ndabyuka ngeze kuri supermarket naho nahuriye n'igitangaza gikomeye cyane mpagagera ahantu hari ku supermarket ndahagarara kuri kaburimbo n'uyu munsi nabonye igihari nterutse kwa nyina mbona yacyariye supermarket mpageze mbona umukiriya avusohotse muri super marché avuye guhaha nuko avuye guhaha numva umutima uramubwira ati ariko ntiwamwegera ukamubwira ibibazo wagize ndamwegera ndamubwira nti byagenze gutya bigenda gutya nari naje kwivuza none mwamwe usubirayo bigenze gutya nta bushobozi nta tike nta ki ndabyuka ko yampaye amafaranga 5000 ibyo 5000 rero ndabyuka ko inzara yari yose none ikindi nari narananutse kuko no kurya ntago nari nkirya kuko ntago nari nkirya pe kuko najyaga mbwirwa kenshi nari narananutse nataye ibiro pe yego nahise ninjiramo ndabanza nyine ndisana mbanza nkwa mata mfata akantu nyine kugira ngo numve mu nda hajemo akantu ubwo muri njye mpita nigira inama ubwo byari bimaze kuba nka saa yine za nijoro mpita nigira inama yuko ngomba kureba muri supermarket ubundi asubira kwa muganga mu gitondo ubwo rero ibyo ngibyo birabaye ndabegera mbasaba uburenganzira bwo kwirarira amaho ngaho ndanicare ku ntebe buracyeye mu gitondo rero nsubira kwa muganga indera kurumva byari byegeranye nyine ndagenda nasubirayo ndabyibuka ko indera nkigerayo bwa mbere ubundi njye nagiraga ibiro 62 icyo gihe ariko bapimye ku munzani basangamo ibiro 55 umva ni nataye ibiro byinshi yego imana rero yo kabyara irandengera
imana irandengera batangira kumpa ubuvuzi rero batangira kumpa ubuvuzi indera mpa ubuvuzi indera mpa ubuvuzi indera ntindayo pe indera ntindayo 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 ariko shiduka narakize shiduka bya bibazo byose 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 nari mfite byarakize noneho ikindi ikindi nababwira na cyo nari natarutse nakoze ahinindi impanuka nakoze ya moto nayo rero ya moto moto nayo iraje kandi ubwo kuko impanuka ya mbere nayikoze ku itariki 10 z'ukwezi kwa 4 2016 yakabinye kwa 15 z'ukwa 7 n'ubundi muri uwo mwaka kwa mama wayo yaje kunsura mwerekeje atashye moto iraje nayo bataye umuhanda itugonga iduturutse imbere yurira inzira y'abanyamaguru iraza iradukubise ngo mama hariya nanjye hariya ubwo rero aho ngaho naho imana yarahatuvanye aho naho nabonye imbaraga z'imana aho naho nabonye ubutabazi bw'imana rero icyo nabwira abantu ikindi kintu nabwira abantu ku bantu bivuriza indera ko ndabyibuka hatambutse amakuru menshi cyane bwo nivurizaga indera noneho yahereye aho navukiye ni Kigali ntibari bayazi numva ngo ngo amuhungu runaka ngo yarasaze ngo yererere noneho mama akajya mpamagara ngo ariko wa mwana we ko bavuga ngo warasaze nibyo nkabwiganayo ni amagambo y'abantu noneho naho nari ntuye ntabwo bari babizi ntabwo bari bazi ko gusara ahubwo babonaga nivuzanye babonaga njya kwivuza nkagaruka nuko rero nuko ubuhamya bwanjye bumeze kuko ngira ubuhamya burebure ariko icyo nababwiraga nuko nababwiraga kuntu Imana irinda umuntu wayo kandi kindi Imana icyo nababwira Imana yarinze isezerano ryayo kuko nkuko njya mbwira abantu uyu murimo wo kuririmba nkora Imana ibi yabimbwiraga 2013 yuko nzavuga ubutumwa rero icyo nababwira abantu nuko Imana irinda ijambo ryayo kandi icyo nababwira abantu niba hari icyo Imana yakubwiye ntaho uzajya kandi nukuri kambabwire ngo Imana icyo yakubwiye izagisohoza kuko ni Imana isohoza amasezerano ni Imana ikura mu rupfu ni Imana umva ni Imana ikura umva ikayivuguruza pe hahandi abantu bavuga ko ubumeze neza rwose ndashimira Imana ntazo cyane meze neza ndashimira Imana cyane abantu bose mfashe gushimira Imana mfashe gushimira Imana rwose yarakoze urakoze cyane ati Imana irakomeye yambaye hafi umutwe ari mubi urumva kugira mu mutwe kugira ibibazo bitandukanye hashobora kuzuramo n'ibindi bya traumatisme kwa kundi bavuga ngo abantu bagize ibisazi kwa kundi umuntu biba byakaze cyane ariko Imana guhagaze ni ukuri izo ni imbaraga zande ni imbaraga z'Imana ubu uri umusore uhamye cyane ushima Imana cyane buriya ijambo ry'Imana ravuga ngo Luka igice cya 45 ravuga ngo hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiye n'Umwami Imana bizasohora rero nicyo kintu nkomeje kubwira abantu niba hari icyo Imana yakubwiye komeza wizeye kandi usenge cyane uzakomeza kurinda kugira ngo ugisohore cyane turagushimiye murakoze cyane kuvukiriho nabo tushimiye ko tukubonye aba utakiriho nabo twari kukumenya nawe wari kutumenya yego murakoze turagushimiye cyane rero ku buhamya bwo gukomeza abantu ko nubwo abarwaye ari mu bintu bikomeye bakunda duhita bakubwira ngo byazamutse ariko Imana igira impanura ikanabivana yego nizo mbaraga z'Imana uri gutanga ngo ubuhamya yego Imana ishimwe rero twishimiye ko twakwakira amen wakoze cyane kwitabira ubutumwa bwacu murakoze namwe mwakoze cyane gukomeza kubana natwe turabakunda kubaze bare natwe mu buryo umwe ku bundi dushimira n'umuvandimwe Protegene Misigaro umuhanzi kuri Imana yaramukoreye ibintu bitangaza natwe turishimye kandi mukomeze mubane natwe mu buryo umwe ku bundi turabakunda mukomeze mugire ibihe byiza Protegene wakoze gutabira ubutumire bwacu eh namwe murakoze tuzongera tugutumire uze nanone uririmbe ndahari urakoze cyane ibihe byiza kuri mwese.